inama iruta izindi, inama iruta izindi, inama iruta izindi, inama iruta izindi. Ni ikiganiro mukurikirana kuri shene ya YouTube yitwa Ubuzima Butoshye. Kongera rero kubasuhuza nanone no kubifuriza ikaze mu biganiro dukunda kubageraho, nkuko rero tubimenyereye muri ibi biganiro dutambutsa kuri shene ya YouTube Ubuzima Butoshye. Ni Diogene Bikorimana ubasuhuza. Tukaba rero twongeye kugaruka, tugiye mu kiganiro kirebana n'iby'ubuzima, iby'amagara mazima. Tukaba uyu munsi tugambiriye kugira ngo twigane kubirebana n'uburwayi bumwe na bumwe bukunze kwibasira imibiri yacu, ndetse bugahangayikisha abantu benshi muri rusange. Ugasanga abantu bose bafite kwiheba bitewe n'uburwayi butandukanye baba bwarokamye imibiri yabo. Rero indwara ngira ngo twiganeho muri aka kanya ni indwara yitwa karizo, cyangwa se bamwe bayizi ku izina ry'amahanga ni hemoroide. Hemoroide imaze kuba indwara imwe muzazahaje abantu, bitewe n'uko ari indwara y'imirire, bitewe n'uko ari imwe mu ndwara z'iterambere dufite kuri iyi si ya Rurema muri iki gihe cyacu. Iyi ndwara ya karizo rero, nk'uko nabivugaga, ikaba ari imwe mu ndwara zibasiye ikiremwamuntu muri iyi minsi yacu, muri iki gihe giheruka, aho turi mu iterambere rikomeye cyane kandi ryihuta, ariko nanone rikaba ritaguye neza ubuzima bwacu rimwe na rimwe. Indwara ya karizo ni indwara yo kwifundika kw'imitsi yo mu bwitumiro yo mu kibuno. Imitsi irifundika, donc nicyo bita vene dilate du rectum. Rero iyo iyo mitsi yifunditse, hari igihe ishobora gusohoka hanze ari nk'utuntu tumeze nk'uturegeya, cyangwa se ubona ari utuntu twabyimbye muri make. Hari n'igihe tuba tureture, tukaba tunini. Iyo ndwara yihangayikisha benshi, ugasanga umuntu yananiwe kwicara, ugasanga umuntu yananiwe kugira uko yakwinyagambura, kugenda bikamunanira, mbese ugasanga arabangamiye mu by'ukuri. Ni ngombwa rero ngo tugire ibyo tuyimenyaho, hanyuma tunamenye n'uko twabyitwaramo mu rwego rwo kwivura, ariko nanone tukivura dukoresheje imirire iboneye. Kuko n'ubundi ni imwe mu ndwara z'iterambere, kandi ni imwe mu ndwara zikunze guterwa n'imirire itaboneye. Ni ukuvuga hari ibyo kurya turya bikatugwa nabi, cyane cyane dukwiriye no kumenya ko hari bimwe mu byo kurya Uwiteka atageneye umwana w'umuntu. Nimusoma nko mu itangiriro ry'igice cya mbere muri Bibiliya, umurongo wa 29, muzasanga hariho ibyo kurya Imana yari yarageneye umwana w'umuntu. Ni bya byo kurya bigaragara ko bikomoka ku bimera. Bitewe n'iyo mpamvu, kubw'iyo mpamvu usanga ko neza ko ibi biribwa ambe tuyo tugiye kureba, buri umuntu uba warakoze moteri ni nawe umenya ubwoko bw'amavuta iyo moteri ikwiriye gukoresha. Iyo ihinduriye irapfa, irangirika. Rero si byiza, dukwiriye kubaza umuremyi wacu waremye aka kamashini, uru ruganda rutoya rwitwa imibiri yacu impagarike. Tukamubaza tuti wifuje ko iyi moteri, aka kamashini, uru ruganda rutoya duhora tugendana aho tugiye hose rwazabeshwaho n'iki? None umuremyi wacu akaba ari utugira inama y'ibyo twakora. Rero imirire iboneye myiza ku birebana no kwirinda indwara, ni byiza ko tuyimenya, tukagira ubumenyi bwinshi bwimbitse, tukagira amakuru kuri buri kiribwa, kuri buri kintu cyose dushaka gushyira mu nda zacu, tukagira ibintu byinshi tukimenyaho. Kuko iyo wamaze kugira ubumenyi bwimbitse, ukagira amakuru ahagije, hanyuma warangiza ukaba ufite n'ubwenge bwo guhitamo neza, bigufasha kumenya imirire myiza yo gukosora ibirebana n'imikorere y'impagarike yawe. Rero ku birebana n'indwara ya karizo cyangwa se hemoroide, benshi bayizi batyo, ngira ngo nta nubwo mukwiriye kuyitiranya n'indwara yo kumurika. Oya, hemoroide ntabwo ari ukumurika, ahubwo bayita karizo mu Kinyarwanda, bituye nyine n'utwo tuntu tumeze nk'uturizo tuba twaraje mu bwitumiro iyo yahingukiye inyuma. Kuko hari n'igihe tuba turimo imbere ntitugaragare inyuma. Iyo twahingutse inyuma rero dutuma bayiterera ako kantu nyine ngo ni akarizo. Iyi ndwara ishobora guterwa n'ibintu bitandukanye byinshi. Ishobora guterwa n'imibereho mibi idahinduka ngo ibe myiza. Bise guhora wumva ko ukwamenyereye, uko wavutse, uko wasanze mu karere k'iwanyu wabaho, ari uko nguko gusa, nta kindi wahinduraho. Ibyo ni ikibazo. Birakwiye ko twiga tukamenya uko dukwiriye gutunga ubuzima bwacu mu by'ukuri.
Ikindi gishobora kwitera ni ugukunda kumara igihe kirekire wicaye. Hari abantu bakora akazi kabasaba guhora bicaye aho bari hose mu byo bari mu byose, noneho ugasanga amaherezo bibagizeho ingaruka, ingaruka zikomeye cyane. Ikindi gishobora kwitera ni kugirira ibiribwa umwanda, umwanda wo mu biribwa nawo ubushobora kubitera. Donc icyo mu gifaransa twakwita mauvaise hygiène alimentaire, ibyo nabyo bishobora kubitera. Ikindi cyabitera ni ukwituma impatwe ntivurwe vuba, ugahora wituma nabi buri munsi, wajya kwituma bikakugora ukamara iminsi ibiri, itatu, icyumweru, hari n'abamara ukwezi atitumye. Kandi ubwo kubera kutabimenya, kutamenya ingaruka zo kutituma, kutamenya ingaruka z'impatwe, umuntu akaba bifata nk'aho ari ibintu bisanzwe. Ibyo kubivuza ntabyiteho cyangwa se kubyivura ntabyiteho. Munsi azaremba rero ugasanga amara bari kuyaca, bakayakata igice kimwe bakagikura bakajugunya cyaramaze kurwara, ugasanga igifu baragisatuye, ibintu nk'ibyo. Kandi tuzi neza nk'uko nabimaze kubivuga, buriya indwara ya hemoroide karizo ni indwara igendana no kutituma neza, igendana na constipation, ntabwo bijya bisigana. Ugasanga rero ibifite aho ihuriye n'imikorere mibi y'amara. Ikindi na none gishobora kwitera ni imikorere mibi y'umwijima, dérèglement du foie. Umwijima igihe ukora nabi, muzi neza ko umwijima ari umwe mu ngingo z'umubiri w'umuntu zigira uruhare rukomeye cyane mu inogerezwa ry'ibyo kurya. Ni ukuvuga ni rumwe mu ngingo zishinzwe igogora ry'ibyo turya. Rero iyo umwijima ukoze nabi, nabyo bishobora kuba intandaro yo kuba warwara karizo cyangwa se hemoroide. Ikindi nawo ni umubyibuho urengeje urugero. Abantu bajya bagira umubyibuho w'ikirenga, bamwe babibona ngo nk'ishema ndetse kugira ngo babone ko uri umuntu ukaze, ukomeye, ukize. Ubwo umubyibuho nyine benshi baba bawishimiye, hari n'ababona bafite amagara make, niko babyita. Ni ukuvuga ananutse atabyibushye cyane, noneho ntabyishimire. Mbese abantu benshi mu mitekerereze y'abatuye isi usanga kubyibuha basaba n'ababifata nk'aho ari ikimenyetso cy'ubuzima bwiza, ariko ntabwo bazi ingorane baba bafite. Kuko uwo mubiri munini, uko urushaho kuba munini ni nako uremerera amagufwa kandi ukabikuramo ingaruka. Imwe rero mu ngaruka z'umubyibuho w'ikirenga, icyo bita obesité, imwe mu ngaruka zawo ni ukuba warwara indwara ya karizo n'izindi ndwara nyinshi zishobora kuriraho, za diyabete, ngiyi imivuduko y'ikirenga y'amaraso, ngizi ndwara z'imitsi, ngizi ndwara z'amagufwa, ngizi ndwara zo kuruho ruribwa mu ngingo, n'ibindi n'ibindi byinshi cyane. Ikindi nanone cyabitera ni uko nk'abantu b'ababyeyi, ababyeyi ni ukuvuga ababyeyi b'abagore, bishobora kuba ingaruka zo gutwita. Ni ukuvuga iyo umuntu yasamye inda atwite, hari zimwe mu ngaruka zimubaho z'iyo nda. Imwe muri izo ngaruka rero ni uko ashobora kurwara karizo, abandi bajya bagira gahunda yo kwituma nabi constipation, abandi bakaba bagira wenda ibifu, igifu kigakora nabi kikamurya, undi akarwara impyiko, undi akagira ikibazo cy'imitsi, undi akagunda kugira ibibazo bya paralizi by'ibinya, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubwo rero na karizo nayo ishobora kwiyadukiza. Ubwo rero tukaba dukomeza no kwibutsa ko iyi ndwara yitwa karizo cyangwa se hemoroide ari ukubyimbagana kw'imitsi yo mu kibuno cyangwa se yo mu bwitumiro. Hakaba rero hari imivurire yayo muri rusange ishobora kugendera ku bintu bitandukanye byinshi. Muri rusange icyo twakwita wenda traitement général, imivurire yayo igomba kuba ari imivurire ishingiye ku mirire ituma amaraso yoroha kandi akaba yirekuye adafatiriye cyane, noneho akaba yanyura neza mu mitsi bitayagoye. Kandi noneho ubwo bikaba bishobora kugusaba gukoresha ibyo kurya bikura imyanda mu mubiri. Ubwo biba bisusaba imirire igufasha gukura imyanda mu maraso mu mubiri wawe muri rusange. Ndetse nanone hakaboneka n'ibyo kurya bizamura umuvuduko w'amaraso, atari ibyo kugutera kurwara umuvuduko w'ikirenga. Oya, hari ibyo bita désaliment hypertension. Donc bituma amaraso yirekura, imitsi ikaguka, umuvuduko ntube hasi ku rugero rwo hasi cyane, ntube ku rugero rwo hasi. Ngo rero ibyo nabyo birakenewe. Ubwo ni nka za tungurusumu nyine bayita aliment hypertension et aliment hypotenseur. Iyo umuvuduko wabaye ikirenga, tungurusumu irawumanura, waba nanone uri hasi, tungurusumu ikawuzamura ikawugeza ku rugero rusabwa. Hakaba hakenewe nanone n'ibiribwa bituma umwijima ukora neza, ugashobora gusoza umurimo wawo nta kibazo. Ubwo iyo ni imirire myiza cyane yo gukosora imikorere y'ingingo zawe, ku buryo ushobora gutuma
umubiri wawe ukora neza nturware izo za karizo. Indi nama twaha mu birebana n'imivurire y'iyi ndwara yitwa karizo, ni imivurire nyine ishingiye ku bimera runaka. Twari tumaze kubabwira ibirebana n'imirire, ariko nanone umuntu akaba wenda yakongeraho ko indyo ifite uruhare rukomeye cyane mu birebana no kuvura iyi ndwara ya karizo, ikaba igomba kuba ikennye ku munyu, ni ukuvuga uyu munyu dusanzwe tuzi w'urugera, akaba ari indyo igomba kuba ikennye ku binyasukari ndetse n'ibinyamavuta byinshi. Ku bw'iyo mpamvu ukaba ugomba kureka nanone n'itabi ndetse n'inzoga, ukareka inyama n'ibizikomokaho. Tuzagenda tubibona wenda ingaruka y'inyama, nuko inyama ntabwo ari kibiri wibwa cyagenewe umwana w'umuntu, kubera ko biba bisaba ngo inyama niba zinjiye mu nda y'ikiremwa runaka ze gutindamo. Iyo zitinzemo, uko zigenda zitindamo ziba ziri kugenda zihaborera, kuko zibora vuba. Uko zihaborera rero niko zigenda zihasiga imyanda zikazagutera ibibazo. Rero ku bw'iyo mpamvu ubwo inyama biba bisaba kuzishyira ku ruhande. Ikindi ugomba kwibandaho ni nk'ikimera cyitwa pisani cyangwa se pisemiriti. Icyo kimera nacyo ni ingenzi cyane, ni ingenzi mu buryo bw'umwihariko mu mivurire y'abarwaye indwara ya karizo, kuko yoza neza impyiko, ikazitera gusohora neza imyanda, ndetse ikabashisha n'umwijima gukora neza. Kuko mu gitabo cyitwa La Santé par les aliments baravuze ngo pisani c'est un grand ami du foie, de l'estomac, des reins et du cœur. Ni inshuti magara y'umwijima, y'umutima, y'igifu, ndetse n'inshuti magara y'impyiko. Buri icyo kimera ni ingenzi cyane, ndetse yivura n'izindi ndwara nyinshi. Kandi munazirikane ko ari kimwe mu bimera bifite pH, bizamura pH, bizamura ubudahangarwa bw'umubiri ku rwego ruhanitse cyane, rungana n'igipimo cya 22 birenga. Uro murumva ko ari ingenzi cyane. Ikindi kiribwa wakwibandaho ni ikiribwa cyitwa inzabibu, kuko zitera imikorere myiza y'inyama zo mu nzira y'ibiryo, cyane cyane nk'umwijima. Kandi noneho zikongerera n'umuvuduko amaraso ari kugenda mu mitsi, ni ukuvuga ngo zituma amaraso agenda neza mu mitsi, cyane cyane by'umwihariko nk'imitsi yo mu bibero, amaraso anyuramo neza nta kibazo, kandi ibyo bintu bikaba ari ibyo kwitabwaho cyane. Ikindi wakwivurisha ni amazi, hari ukuyanywa, hari no kuyicaramo. Kuyicaramo ni bya bindi bita bain de siège, ni ukuvuga ufata amazi y'akazuyazi, ushobora gushyiramo nk'ibumba ry'icyatsi ibiyiko bitatu, ukaba washyiramo n'ibindi bimera nka romarin, ukaba washyiramo nka cipre, ibyo bita bamwe ngo ni igishukuri. Noneho rero wicaramo muri amazi y'akazuyazi, hanyuma noneho rero ukicaramo iminota 10, wamara kwicaramo iyo minota, hanyuma noneho ukavamo, ahasigaye kwiyuhagira. Ibyo ngibyo ni ingenzi cyane, iyo bain de siège ni ingenzi, igira akamaro gakomeye cyane. Ikindi twababwira wenda nk'umuhanga witwa Eric Niger, we atubwira ko hari ibintu ushobora gukora ukoresheje amashu, nko gufata ikibabi cy'ishu ukakibabura gake cyane ku muriro, wamara kukibabura ku muriro ahasigaye ugafata ubuki ugasiga ku mpande zombi z'icyo kibabi cy'ishu, noneho ukazinga neza. Uzinga, wamara kuzinga, noneho rero ugakora akantu kameze nk'agakoni cyangwa nka karoti cyangwa nk'ikijumba, icyo gihe umurwayi aryama yubamye ukinjiza mu kibuno cyangwa se mu bwitumiro, hanyuma bikamaramo isaha imwe, nyuma y'isaha ukagikuramo. Noneho ibi bikaba byaba na byiza ubikoze mbere yo kwicara muri ya mazi, ni ukuvuga wamara kugikuramo ahasigaye ukicara mu mazi ukarangizamo ya minota yawe 10 kugera kuri 15, hanyuma ukavamo ukabona kwiyuhagira. Murabona ufite ikibabi cyawe cy'ishu, ukoresha bya bindi bitari byo ku ishu riribwa, bya bindi bitari byo ku ishu riribwa nibyo urakoresha, nuvuga ngo ni bya bindi by'inyuma bajya bahunguraho bakajugunya, byari ndi bo bajugunye muri makeya, nibyo byiza. Iki kibabi cyawe rero cy'ishu, murabona ko ahagana hasi kiba gifite umugongo munini. Uyu mugongo rero urakora ishoboka byose ubanze ukureho kugira ngo utakugora. Icyo urakora, ushobora gukoresha imakasi, aha ngaha urawukata wose neza witonze,
numara kukata noneho ugakureho akaganuza akagatwe kawo ko hasi ukajugunye kangaka numara kukajugunya ubwo urabona ko ufite ikibabi cyawe kishu imbere n'inyuma iki kibabi cyawe kishu rero iki kibabi cyawe kishu nicyurafata usigeho ubuki wabusiga ku mpande zombi hano kuri uruhande usigeho ubuki nurangiza nanone no kurundi ruhande usigeho ubuki hano naho usigeho ubuki nanone ubwo rero numara gusigaho neza ku mpande zombi niho uraza kukizinga neza ukaba wasize ubuki bwawe kuri uru ruhande warangiza ukaba wasize ubuki nanone kuri uru ruhande impande zombi ziriho ubuki icyo ukora ni ugutangira kuzinga cya kibabi cyawe kishu ugura kizinga neza kigende rwose kimere nk'akantu kagakoni iyo umaze kubona aka kantu rero murabona ko ubonye akantu kameze gatya nk'agakoni aka kantu kameze nk'agakoni aka kameze nk'agakoni ubwo niko ufata ukinjiza mu bwitumiro ugura kinjizamo kubera ko kaba kariho ubuki kaba karanyerera neza ukakinjizamo kakinjira ugasigaza ahantu uwakinjijemo araza gufata akurura igihe isaha irangiye kamara misaha imwe warangiza ugafata ubwo waryamye wubamye urwaye waryamye wubamye bakakiza mu bwitumiro agakomeza kubama none isaha yashira mu kugafata ka gace wasigaje ugakurura neza witonze igihe katari kuvamo neza ushobora no gukura urugendo uhindukiza gutya gutya ku buryo kavamo hanyuma iki ngiki ubwo urakijugunya nta kindi kiba kikimaze uragenda ute muri toilette cyangwa se ahandi hantu habigenewe ubwo noneho rero urabikora mu gitondo ubikore nimugoroba hanyuma ahasigaye ubwo ya minsi nyine yagenwe akenshi iminsi ine irangira byarangiye niyo byaba bitakize rero nyuma y'iyo minsi ine urakomeza ukajya urabikora mu gitondo na nimugoroba iminsi itatu mu cyumweru ushobora no gukomeza ya minsi n'ubundi ukayongera n'ibine gusa ikaba yagera no kuri irindwi ariko hari abo bigera ku minsi ine bamaze gukira hemoroyide cyangwa se karizo indwara yamaze kugenda abandi nabo bakaba bashobora gukomeza rero nanone tukaba twabwira ko hari inyunganiramirire izo bita za supplement alimentaire cyangwa se food supplement nazo ni ingenzi ziriya impamvu yazo ni uko biriya tujya tubona muri bya bindi turya mu nyunganiramirire ziba ari nyinshi bihagije ikindi kandi tukanazirikana ko ubundi ibyo kurya twagombye gukoresha mu rwego rwo kwivura indwara igihe twamaze gufatwa ubundi ni byo bita des aliments bio ibyo byo kurya biba byarahinzwe ahantu bidahura n'imiti mvaruganda bidahura n'amafumbire mvaruganda bidahura n'imyuka mibi abakunze kubigira nabo mu bihugu bikize Burayi Amerika nabo kandi ntabwo bose babyishyikiraho ni iby'abaherwe biba bihenze cyane ubwo rero kubera guhenda kwabyo niyo mpamvu twebwe tuba dufite amahirwe yo kuba bya bindi twagombaga gukura muri bya biribwa icyo gihe tubikomora muri za nyunganiramirire kuko inyunganiramirire zo ibyo bintu murabona dufite akaga turugarijwe isi ya none ibiribwa dufite byinshi niba byaratejwe amafumbire mvaruganda ibindi niba byaratewe iyi miti iri shimike igenda ikica udukoko twangiza imyaka ariko nanone ikaguma muri bya biribwa wabirya bikaba byakubera intandaro yo kugutera indwara nyinshi ku bw'iyo mpamvu rero bikaba byaba byiza ko bya biribwa wariye byaje kukongerera ibyonnyi mu mubiri ibyo bita free radicals nyinshi biba byiza ko ugize amahirwe ukabibona wakwibonera n'inyunganiramirire kuko zo ibyo bintu byose by'ibyonnyi nta biba birimo kandi biba bikize cyane kuri bya bindi dushaka mu byo kurya ni ukuvuga ngo niba wenda ari vitamine A yari ikenewe mu mubiri yo inyunganiramirire wenda nka spirulina ibifite vitamine A ihagije nk'ubu tuzi neza ko kimwe mu biribwa bikungahaye bya mbere ku isi kuri vitamine A ni karoti ariko spirulina iyikubye inshuro 25 kandi ikaba ifite ya vitamine A idatera ibibazo itari ya yindi ikomoka mu nyamaswa kuko spirulina nacyo ni igihingwa bahinga mu mazi mu nyanja ngari
rero ikaba ari ingenzi cyane. Ubwo akaba hari n'inyunganira mirere zishobora kongera ubuzima bwiza no gufasha abantu bashobora kuba barwaye hemoroide nk'abantu wenda umuntu yabamo zimwe mu ngero zabyo hari byinshi ariko zimwe mu nyunganira mirere zishobora gufasha abantu nkabo twava mu gamo nka chlorophyll kwa twavugamo nk'ibyitwa kwa salveo tukavugamo nk'ibyitwa berry oil tukavugamo nk'ibyitwa cordyceps militaris bakora mu bihumyo byitwa cordyceps yenda tukavugamo nka za nonface izo ni zimwe mu nyunganira mirire zishobora gufasha umuntu ufite icyo kibazo wenda watwegera kuri za nimero dukunda kuba zo kuri telefone ndetse no kuri WhatsApp plus 250 78 835 1776 udushatse aho ngaho cyangwa suka batwandikira wenda kuri email diogeneb@gmail.com shobora no kwandika diogeneb@yahoo.fr bwo rero icyo giye dushobora kugwa ubusobanuro burenzeho ariko nanone twarabyiyemeje hano kuri channel ya YouTube ubuzima butoshye tuzaya dukomeza kubaha inama nyinshi mukomeze mubane natwe kandi mukodukomeze dusabirane kugira ngo uwiteka akomeze kuba mu byacu byose akomeze kudusigasirira ubuzima ariko natwe tumenye uruhare tugomba kubigiramo kandi akomeze gutwongerera ubwenge kugira ngo turusheho kugwiza ubumenyi buzajya budufasha kugira ubuzima bwiza murakoze Imana ibahe umugisha naho butaha inama iruta izindi ni ikiganiro mukurikirana kuri shene ya YouTube yitwa ubuzima butoshye kuri iyi shene mukurikirana ibintu byinshi bitandukanye birimo inama nziza zo kubungabunga ubuzima bwacu izo gusigasira umuryango izuko twabana neza n'Imana n'ibindi naho ikiganiro inama iruta izindi cyo n'umwihariko tugisangamo inama nziza z'ukuntu twabungabunga ubuzima bwacu muri rusange ndetse n'ukuntu twahangana n'indwara zarigize akarakajyahe za zindi twita izibikatu kandi ibyo byose tukabagira inama z'ukuntu mwakoresha imiti y'umwimerere itaragira ingaruka mbi ku buzima bwacu ivure neza ukoresheje ibyaremwe kandi mu mwimerere wabyo inama iruta izindi ni ingenzi cyane kurikirana inama iruta izindi kuri shene ya YouTube yitwa ubuzima butoshye uzakuramo ibyiza byinshi byo gusigasira ubuzima bwawe ndetse n'ubwabawe ariko kandi mbere ya byose ntukibagirwe gukora subscribe ni ukuvuga kwiyandikisha cyangwa se kwiyabonesha ukanda ku ijambo ritukura riri munsi ya video subscribe nurangiza ukande no kukazogera maze ibi byigisho bijye bihita bikugeraho neza neza bikishyirwa kuri shene ya YouTube utagombye wabishakisha kanda subscribe igihe udukeneye by'umwihariko kandi ni uguhamagara cyangwa se ugakoresha WhatsApp kuri iyi nimero ni 0788 35 12 76 ubwo kuba ari hanze y'imipaka y'u Rwanda wakongeraho plus 25 imbere y'iyo mibare ndasubiramo ni 0788 35 12 76 wahamagara cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp kuri iyo nimero.